kandi iyo bageze hano bakoresha ikizamini guhaye gishoboye nibyo biguha icyicaro uri bwicare. Abo ku ruhande rwo hakurya hari abana babonye mwashyizemo amadarubindi atabona ngo yakuremo, ushaka kugira ngo ufite ubumuga bwo kutabona, amadarubindi yijimye ngo yakuremo, muyigize tubitegereze neza nawe kuba amadarubindi atabona. Abo hakurya hariya ndababaza ibibazo byo mu buzima busanzwe, mwebwe ba hano nkajya muri Bibiliya muraba Kristo mwese. Yego, ndahera kuba hakurya hariya ndakubaza ikibazo cyo mu buzima busanzwe. Ndajya muha amasegonda 5 yo kwitegura. Kubera iki inzoka zo mu nda zirya umuntu zigamije kumwica kandi zimutuyemo? Hagarara hafi aho ngaho wigenda, aho umuhari hasi. Ikibazo nari mubajije kiroroshye, kubera iki inzoka zo mu nda zirya umuntu zigamije kumwica kandi zizi ko zimutuyemo? Busanzwe kubera iki esuwime zandura kandi tuzihanaguza tuvuye koga? Ntabwo yakimenya njyewe. Ndajya kuba aha ngaha, ndajya muri Bibiliya, turajya mu gitabo cya Matayo, turasoma muri Matayo igice cyaho cya 8 umurongo wa 28. Aranditse ngo amaze gufata hakurya mu gihugu cy'Abagadaleni ahura n'abantu babiri batewe n'amadayimoni bava mu mva, bari abasazi cyane bituma n'abadini bakubira muri iyo nzira. Urambwira amazina y'abo basazi bombi? Mutabazi genda. Ndagana kuba hakurya hariya ndacyari mu buzima busanzwe. Kubera iki abakozi b'Imana cyangwa abapasiteri bakunda kubyibuha kandi batubwira ko inzira ijya mu ijuru ifungana bazanyura? Impamvu ntayo zitera bikomereza watsinze. Ndacyari muri Bibiliya, ndajya muri Matayo nanone 8 ariko ku murongo wa 32 aranditse arabasubiza ati nimugende. Babagamo baragenda bajya muri izo ngurube, umugana wose wibicira mu gacuri zisuka mu nyanja zipfira mu mazi. Izo ngurube zari izande? ntawe uzi nawe nyine. Hari umugabo hano ndabona igihuru ngo ikanya amashamba, niba nawe utari tuyambaze ajya ku ruhande. Umuryango wo mu Nyamisisiro mwabonye umukwe ko ari buriya, yagira ngo nsabe mubyeyi twaze ugiye gusubira mu ruvugiro umurikire inzara inshuti yawe ugiye kubera umukwe, ari n'umuryango uri bumwakire, nanjye ndagaruka ugiye kuzamura mu